none se soso kubera icyo urimo uvuga ngo iyo nkubwira ukuri uko kuri washaka kumenya niba imbuto rakuzi ikibazo afite kuki utahisuna nabitekerezaho ngo mutere intambara mama je nta ntambara nateye imbuto umezu zizana zirye jo none ujya kwa muganga basange na maraso ufite ubwo se urumva zaba wongotse hako wajyureka kwigira nk'umwana umaze kuba umuntu mukuru sebuka ko ubu ni ngombwa yuko profesa yamenye ibi bintu koko ubu kuzizanye uriye narumwe Ariko ma. Iki soso? Ndakumva. Nyine ubu rero urumva wishimye kwa ko kwicaye kandi none. None se bitwaye iki? Kuba turi kumwe surabona ngewe utamasirungu. Nyine nibyo ushaka. Ariko ubundi nta nyungu yo kwirirwa ugenda soso. Kwirirwa ugenda. Urumva ari byo bya mbere. Oya. None se. Ukorera ibyo wifuza. Ariko ma hari ikintu ushaka kukubwira. Ni iki kise soso? Muri uru rugo nawe usigaye umpisha. Iki se kandi? Usigaye umpisha. Ubwo uratangiye. Ndatangiye se ntangiye. Urakubwira n'ukuri. Ubwo ari wowe ubwo uratangiye gusa wowe. Oya ntacyo ntangiye muri rwose nawe mama nawe urumunya hari igihe ufate ubika ibintu ukabiceceka kandi bitari ngombwa. Reba nk'akavuga amazi imisi neza muri uru rugo. Ngora ko amuguriye ahantu. Uzi ukuri wanga kukumbwira urikumva. Noneho reba n'iby'imbuto uko byari bigiye kugenda mutora kanyu dusha ko sikugurira rake mbuzi. Nabwo nari nzamutse usibye uko nyuma naje kumenya ukuri. Ubundi nimba ubuzi ko ukuri nkuzi. Kubera icyo ufata ibintu byose ukabimisha. Ugatuma birindira guserera uko nguko wajya umbwiza. None se soso. None se soso. Nzajya mbareka. Mwinyuraguremo. Mwitapagure. Ubundi mujye mumenya ukuri hanyuma mwabanje gusara. None soso. Nabonye ari byiza. None ubundi abantu b'inkumi ibaze ngo ikanzu ngimbuto ubundi mukwiye kurwanira ikanzu ntiwambaye ubusa ufite imyenda ubonye umwenda uraje nawe induru ziravuga none savuzaga induru y'ikanzu ngo bigende gute igihe abana bari mu rugo basa nk'uwo bakurikiranye uri kubona ko hano mu rugo nubwo wenda tugenda turutana imyaka ariko dusa nk'aho tugiye dukurikiranye uri kumva nta kuntu ushaka kugura umwana umwe abandi ngo sibutabaguriye ngo babana bagure ariko soso ubushize wowe na Mutoni nabazaniye amakanzu hanyuma hasigara rake rake wabonye ko nta n'ikibazo yagize niba nari mfite amafaranga y'ikanzu imwe n'urugero ko mwebwe nabagura ubushize ntavuge ariko mwebwe muba mwabigize intambara none ariko noho reba ikindi kibazo gene nagize kinakomeye nge nyine nuko nyuma nari kugana na Lucky nkabimenya nabwo kiba giteje imisero mu rundo mutaraje arambwa ati ese wose burya kumbuto mbanza gukubitwa ari nkwa kwakoje nabyo narinze aha urakarasobanura ubundi wajyumbira ko nta kimisha kuzi kuri kose nkuzi kandi ukabuzi yuko ibintu wangambye mba nazi ntago mubwizwe kuri mwebwe wajyumbwize none se ubu ko nzi kibazo rakafite muto niko arimo arashika gucuka umuranga kimenye kuki nta kimubwiye umva nkubwire soso umva nkubwire soso ndabizi ko mwebwe nta uburyo ubabwiza ukuri ngo mwemere jyewe ndi umuntu mukuru kujya ngo nzajye nirirwa nkubita ibigamba nkubita ibigamba jye ntago ndi umwana kimwe namwe kandi ntago ari oya ntabwo kuvuga ikintu cyose ubonye buri ako kanya ntago ari byiza soso ni oya none soso niba ikanzisha mu rugo wakavutse yenda hari hariye amafaranga make bakaba bazaniye umwe ejo bakazazanira uri ntago ari ngombwa ngo mutere intambara induru zivuge ariko mama reka nkubwiye mujye mwihangana kuko ntawe nicisha inzara cyangwa nambi ku musano mu rugo none se kuki ugendera mu kwaha kwa Mutoni intambara y'imbuto iri hano hagati ya Mutoni uri kumva umva sinzi kuri buze kuri iki none se kuki ugenda mukwa kwa Mutoni Mutoni afite ubwenge bwe na ufite ubwawe kubera icyo udakeceka ngo utuze umwihorere kuko imbuto hano muri urugo nagiye kuzajya zirya kwikina tuje nkamwihora nkamwumvisha ko atakuba azazirye azazirye kimwe nuko atazazibona ngo azirye ngatazazibona atazazibona kandi ntago ziye se buziriye zose akaziranye ubwo ashobora kuzagira ngo nibya bindi nkuko aziriye nyine yavuze ko nubwo mwazishyira muhano mukimbo ubutaka mukazishyiramo azazi kakangaba ndamenye ikintu urakarwe gituma arya imbuto nimba ari mu mirire ariko rero buriya ntago imbuto zirya umuntu ufite imirire mibi arabyumva se
haga nyine ngo nimba zitarye umuntu ufite imirire mibi ngo nagomba kuzirya kandi mana sizo iyo ya urubuto rumwe ntago ruba ruhagije ni ngombwa kuzirira rimwe zose zose akazire se ubu ariko nta nubwo kurya neza rukurya imbuto nyinshi ngaracyakuzana ngaracyakubyuhana we munda ngagasana ntago imbuto nyinshi arizo zituma urya neza ahubwo niyo arya rumwe ku munsi ruba ruhagije none nkuwazi mugurira gazi ko wenda ngomba kuzirya umwana akamera neza ngo mbona ziri kuza zirira mutore urabiki none se soso kubera icyo urimo uvuga ngo iyo nkubwira ukuri uko kuri washaka kumenya niba imbuto rakuze ikibazo afite kuki utahise unanabitekerezaho ngo mutere intambara eh mama nge nta ntambara nateye imbuto narengese ntambara y'imbuto none mutoni rero mureka guma atari ntambara bizarangira nubwo ngo ubwabonye ajya bafasha inanasi arakasa ako kananasi kamwe na mutoruka ajombye gutya arakamereza Mureke arye iriya ndaya yuzuze yumve ko yahanga Mutoni ibyo akora byose abikora n'ubugome ariko soso bizarangira rese ujya ngo Mutoni biri akora bizamuhereza Aha ni ikibazo Yewe soso reka mpaguruke nigire mu nzu Gusa byo nagira ngo umenye ko gahunda y'imbuto niba wamenye aho zavuye cyangwa aho ziri ku urumva Ubwo rero nyine shyira umutima hamwe gusa nuko umuntu hajye babwira nti munumve kanica ndumva hari nakayaga ngaba Hello our fans nge nitwa professor naye nitwa Lucky So wewe rero kureba iyi video kandi subscribe ni mutari wayikora uyu mwaka turasaba subscribe 100,000 niba utarayikora dufashe ukore subscribe niba kandi warayikoze kora share nabandi bayikore akamara rero ko gukanda subscribe mama dufashije by'umwihariko kuko mama dufashije nyine mukadutera inkunga mu buryo kugira ngo twuzuze ibisabwa ariko namwe mama mufitemo inyungu iyo kandi subscriber uhita iyo twaprodinze video ubona notification bivuze ngo ureba filimi yacu mu bambere so ubwo rero abatari bayikora mudufashe muyikore nkuko nyine Lucky abivuze abayikoze nabo bashyaringa abandi basangiza bya bihangano byacu abandi muyikore muri benshi kugira ngo ibikorwa byacu bikomeze kujya mbere Abifuza kudufasha mu bundi buryo mwakoresha mobile money ibaruye kuri mu Rwanda Shyaka Daniel kuri iyi nimero Abifuza kudufasha bari hanze y'igihugu cy'u Rwanda mwakoresha Western Union cyangwa se MoneyGram kuri iyi nimero amazina mwakoresha ni mu Rwanda Shyaka Daniel address Kigali Rwanda by'umwihariko rero abakunda professor kabisa nange mumba ku mutima ariko n'abatankunda bose mbabasengera kugira ngo muhinduke mu nkundi So ubwo rero tukaba tubasezeye kandi twizere yuko muzakomeza kudufasha nk'abavandimwe kandi mubikwiye ku mutima atari uvuga ngo nuko twabibasabye ahubwo bibave ku mutima tuba tubibutsa gusa tuba tunabizeye ariko soso guza ibintu uriya mukobwa nkoreye noneho ibiki se none niba zamuta nari ninjije mu nzu muri amverope azihishe niba agiye kuzibitsa uzi ko ninjiye mu nzu nkaburamo na rumwe we muri amverope yambwiye ngo yaziriye ariko ntago nabyemeye gusa yazirira rimwe None se ubwo uzaba zigiyeho uno mwanya bagiye dukubitanye asohoye iparato yuzuye ibishishwa by'imbuto bagiye kubisuka mu mufuka w'ibishingwe nawe uracyabaza nk'imbuto yaziriye nizo nibura n'imbuto yasohoye yagiye kuzibitsa nge ntabwo nabyumvise ukuntu yaziriye umva yavuze ko agomba kujya arya imbuto n'ibiryo ashaka kabireka akarya imbuto urumva uzajya uzigura arye ubwo rero si bizi pe imbuto yaziriye zashize n'utekereza ko ari nakamwe yagusigiye ukuri ntago nabyiyumvishaga we zose aziririye rimwe asiraki utabyiyumvisha buriya muto nuko umureba ubona agiri sha soso usinzi nyine byanyobeye none se ubu nkuriya nawe ngira inama aragira ati nimba nta kintu urwaye ni gute warya imbuto nyine wagomba kujya arya imbuto agasa nawe uri kumva ayo mashaka kumenya ikintu kirimo kiratuma usagurira Wenda wari mare kwibwira yuko ari imbuto uri murarya. Ari kibaze n'ukuri. Nawe rero agomba kuzindura urumva. Ubwo rero sinzi. Cyanje uyu mukobwa rwose ibyo birancana. Ndumva nabuze n'ikintu ndi bumukorere. Wabuze ikintu uri bumukorere? Nase ubu namukorere. Sivyo. Ntabwo wamukuramo ibintu bishyizemo. Gusa nkawe ugomba gufata umwanzuro w'ikintu wakora. Ni iki kiza ko cyanyobeye? Cyakuyobeye. Keretse ninzire ka wenda. Ntabwo wareka imbuto kandi uzikeneye. None se ubwo urumva biri bugende ubu tarakubwiye yuko agomba kuzajya kugura ibintu turi kumva uragenda umubwire ikibazo cya mutoni utamuhishije
nyine ugende uzifate uzijyaneyo ugende uzirireyo uze waziriye wazifate kwako nuvuga ngo ugiye kujya uzizana hano umva nunazishyira muri mara zazikura ahantu hose uzazishyira zazikura kandi ntabwo wafata imbuto ngo ujye gushyira ku muntu w'umuturanyi ngo mbikire imbuto ntabwo yabanyuza mu ijisho nyine ntabwo ushatse gufinda reka reka ubwo bwaba ari n'ubusazi yanareka nabi ndumva ari iyo nama nakugira nawe ubundi kubanga ugiye kuzizana hano reba nk'ubu ngubu urazizanye nta na kamwe urebe zose araziri arazirangije uprofesazi yuko uri kurya imbuto umwana ameze neza none se uba uri kumva wowe nawe ubwawe byajya bigutera gutekereza cyane ugasanga n'umwana agize ikibazo erega nabwo ndumva nabwo kubwira profesa iby'intambara zo muri uru rugo sha ndumva atari ngombwa pe ariko urake ntukihagarare nukuri ntambara zo kubyira urumva ari ibintu utese ne uzantume ngende ndebyo mukubwira nimba wowe umutinyange uzantume ese so ntabwo nabwo kumwe nabwo yewe ibintu ari gukora birimo birambabaza kandi ikindi kandi nzi n'ikibazo ufite sibyo uri murazana imbuto agahita ziri kandi ni wowe uzikeneye none ngo uri gutinya kumubwira komeza uzizana zirye jeho nini ujya kwa muganga basange na maraso ufite ubwo se urumva uzaba wogutse nkuko wajya ureka kwigira nk'umwana umaze kuba umuntu mukuru Sobuka ko ni ngombwa yuko profesa yamenye ibi bintu koko ubu kuzizanye uriye narumwe twahe sesikara masa kayirya izindi ntajya akazirya gasokana ino zambwira ati ndaziri yarambwira ati ndaziri birambabaza ariko nanjye nta kintu nakora uriye bukura kuntu mutana ameze ngenda abana nta kintu namukorera kandi na mama nawe nta kintu yakora uri kumva nawe ntacyo yakora aho kuyangaje ngundu azaza uzaza n'envelope y'imbuto azigushikuze nawe ugire gutyo ushaka kugira gutya rega dore afite n'imbaraga kabara guhiritse uri kumva ukaba wenda uraguye ugize ikibazo kandi nta ntanabizi urumva byaba ari ikibazo rero wagenda ukamubwiza kuri uko bimeze ukajya ugenda ukazifatirayo noneho mutoni tukarebana nawe sibyo none uko nzajya nshaka kurya urubuto nzajya kwa profesa cyangwa nzanzirira rimwe nka mutoni none se raki ubwo aho nawe gira uwasi wo kumva wabigenza nabwo nshya byancanze mana yanjye gusa byo nyine ndumva iyo nama nayo ni wazifata ngo uzishyire muri mari umva nubwo wazishyira wenda nuparika kujya uzizana azajya ajya no mu myenda yitereje bazi ko za mbuto ziri ahubwo uko muzi n'icyumba nitugifunga azaca urugi kuko azakeka yuko ariho ziri ubundi mutoni njya hari ukuntu njya mubona ibi niyo yabyishyizemo arabikora kandi ikindi mutoni nta mutima ugira impuhwe agira urumva icyo ni ntaho kandi n'ibi bintu njye ntabwo nshaka bimenya azabimenya kuri finali kuri finali binabaye na byiza yanabimenya mva kuri kwa muganga wanabyaye byaruta pe kuko ubusaze noneho umuntu yanamukira muri urugo kandi no kubimubwira sha niko yarushaho ahubwo kujya gushaka uburozi ha profesa bwa ni nacyo kintu gituma ntabimubwira kuko yahita ajya kumurangiza none ko mwanganye nyina urumva ziko twanganye none habimenye kandi uzino n'umushihawe n'ubutinde mashaka no gutanga n'amafaranga kaha nibirara bikaba byanamukubita benda bikanamwica wamenya sari kwa kumva ko nyine yaba yararuhiye ubusa sha so nyine n'ubundi hangane nkuru shunze nira amazi n'inkwere gusa nyine rakumbabarire akavuga kose nateje hano kwikanza sibyo nuko sha ntabwo wari ubizi nyine nta kandi ibyo byose nandi bitanye cyatumye mbikora ni mutoni byose wabiteye we yaraje anyumvisha ko mama yakugurikanze kibera ntago narindiye ntago wari ubizi n'amo yuko mama nyanga ahubwo nanjye kwa ko maze kubona ko ibintu byinshi mutora kwenda kushuka kandi bikagiraho ingaruka nyine nawe ujye umenya ubwenge guhera none ngiye nitandukanyije nawe imigambi yiwe yose ngo nzajya nkora icyo umubyeyi wanjye ashaka twumvikane bya buto ni buragira na narizi sha nibyo kabisa nta n'ukundi nyine byagenda kandi nyine uhangane gusa iki kintu umubwiye mama igitekereza wampaye amazi nywa se ko numva naniwe shareka Yeah.